Muraho neza none ikaze kuri YouTube channel yacu. Muri aka kanya tugiye kuganirira hamwe ku ngingo ngenzi zishobora gufata umugore utwite, ashobora kuba nawe waba utwite ukabona ndetse no kubyara, cyangwa se ukaba aribwo ugisama cyangwa se uteganya gusama. Tugiye kureba rero hamwe se niba utwite cyangwa se nimumenye ko usamye, ni kangahe ushobora kwisuzumisha inda yawe utwite kugira ngo wizere ko ufite ubuzima bwiza ndetse n'umwana agira ubuzima bwiza, cyangwa se ni kangahe wanyura muri ekogarafi kugira ngo wizere ko waba ufite ubuzima bwiza ndetse wowe n'umwana wawe mukaba mufite ubuzima bwiza. Kuko ni ingenzi icyo twita antenatal visit ku babyeyi batwite. Niyo mpamvu uzasanga akenshi n'ujya no kubyara muganga azakubaza ati se inda wayisuzumishije kangahe. Aba ari ingenzi kugira ngo muganga yumve ko cyangwa se bimuhe amakuru yuko bimwe mu byo bakeka ko bishobora guteza ibibazo kuri we mu byo twite ndetse no ku mwana babisuzumye. Uko yisuzumisha kenshi rero ni kongera amahirwe yuko wenda uba ufite ikibazo cyangwa se umwana afite ikibazo cyaboneka hakiri kare. Ni kumwe na Dr. Gasangwa Patrick. Ndakomeza kubakangurira gukomeza gukora subscription kuri YouTube channel yacu kugira ngo muzakomeze kujya mubona video zitandukanye tuzajya dukomeza kujya tubashyiraho ku gihe nta nimwe bacitse. Rero mu byo twite abagomba gukurikiranwa kwa muganga by'umwihariko icya mbere, iyo usanzwe uri n'umusirimu ubundi na mbere yo kutiganya gutwita wowe n'umufasha wawe mwakabaye mwisuzumisha wenda na muganga akareba ko ubuzima bwanyu buhagaze mubishoboye. Nubwo abenshi mu mico muri Afurika kubikoresha biragoye, ariko aba ari byiza mukamenya ubwoko bw'amaraso yanyu, mukamenya ko nta bwandu bwa gatera sida mufite, ibyo byose bishobora kuba amakuru yo kureba ko mushobora kubyara umwana udafite ikibazo. Ikindi iyo wisuzumisha hakiri kare muganga akumva ko wenda yigeze kubyara umwana ufite ikibazo bitandukanye, cyane cyane bimwereka nk'ibibazo by'amasindiromu atandukanye nk'abantu b'abatirizomi, amenya uko agukurikirana. Ikindi wigeze kugira umuvuduko w'amaraso nka preeclampsia, muganga atangira kuguha imiti hakiri kare igufasha mbere y'uko utwita, batanga umuti wa aspirin ufasha kurinda ibyago byo kwakongera kugira preeclampsia cyangwa umuvuduko w'amaraso ukabije. Ikindi iyo wisuzumije hakiri kare wenda mbere y'uko utusama wigeze kubyara umwana ufite za spina bifida cyangwa se hydrocephalus, biriya mwana afite amazi menshi mu mutwe cyangwa se umugongo ufunguye, kigenda bwo hari imiti baguha ya feliceforo igufata igufasha kuba wabyara umwana udafite ibyo bibazo kunda zikurikira. Urumva ko kwisuzumisha mbere yo kubyara ni ingenzi cyane. Rero nyuma yo kwisuzumisha mbere yo kubyara ukimenya ko wasamye watangiye kubura imihango, ni byiza ko ugenda kwa muganga, muganga akora test de grossesse akareba ko utwite, yasanga utwite akamenya imiti aguha ishobora kugufasha ko inda yawe igenda neza, akagukangurira imirire ugomba gukurikiza n'uko ugomba kwitwara. Icyo gihe aba ari ku munsi wa mbere ukimenya ko usamye cyangwa se wabuze imihango ugomba kwisuzumisha. Icyo gihe rero iyo uvuyeyo muganga aguha randevu kugaruka nibuza inda igize nk'ibyumweru bitandatu cyangwa se umunani bwa hafi amezi abiri, kubera ko nicyo gihe muganga noneho aba ashobora kureba inda kuri ekogarafi akayibona mu nda akoresheje ekogarafi yo ku nda cyangwa se akoresheje ekogarafi yo hasi. Icyo muganga arabona icyo gihe aba agomba kumenya se inda utwite iri mu nyababyeyi cyangwa se iri inyuma ya nyababyeyi, biriya twita ectopic pregnancy, kubera ko iyo ari inyuma ya nyababyeyi bivuze ko igomba kuvamo. Icyo gihe muganga aba agomba kureba hakiri kare kugira ngo yirinde ko hashobora kuba ibibazo bitaramenyekanye kare, kubera ko bimenyekanye hakiri kare biragufasha. Nizere ko kujya kwisuzumisha inda ifite ibyumweru umunani. Ikindi muganga ashobora kureba umutima w'umwana ubu waratangiye kugaragara, bashobora kubona. Icyo gihe nyine muganga yemeza ko umwana urimo ari muzima ashobora kubaho, kubera bariya batwita inda z'ibihuhwe umuntu agatwita inda nta mutima umwana afite nabyo bibaho. Icyo gihe hariya biragaragara n'umuntu agatangira gukurikirana. Numva ko kwisuzumisha hakiri kare ari ingenzi. Maze kwava ku byumweru umunani muganga yagiye akubwira kugaruka inda ifite ibyumweru cumi na bibiri, aba ashobora no kureba uko inda umwana ibice byo biba byarikoze hafi ya byose. Muganga ashobora kureba umwana niba adafite muri informasiyo zitandukanye, umutima umeze neza, nta bibazo by'umutima ufite, ntabwo afite spina bifida mu mugongo wafunguye, ntabwo umwana afite trisomy. Trisomy 21 turayibona hariya kuri ekogarafi ku byumweru 12 tuba dushobora kuyibona. Icyo gihe kandi n'umubyeyi abava mu gihembwe cya mbere,
kigera iyo havuye muganga ajya kuvuga kugaruka niba uzindi ifite ibyumweru 20 aho noneho washaka gutangira kukurebera isukari akarimba nta sukari ya nta kibazo ifite akara umwana nimba ameze neza ibice byose by'umubiri birimo kwikura neza amaguru amaboko ameze ate ibiha bimeze bite umutwe umeze ute umutima umeze ute gutyo gutyo bimwe 20 birangiye muganga kugaruka yende nda ifite ibyumweru 28 ino hari n'icyo gihe wenda kubyara icyo gihe indi barakuze n'ubugiye cyo kubyara cyari kitaragera ariko umwana barakuze ibiro byaratangiye kwiyongera icyo gihe ariko umwana akura mu nda akareba amazi umwana arimo nimba ahagije ndetse n'akareba nimba nta muvuduko w'amaraso ufite ndetse akareba naho placenta iri cyangwa se yango by'umwana nimba iri hasi aho bishobora guteza ibibazo cyangwa se nimba iri aho igomba kubiri kigira umuganga yakuretse ugaruka ku bimwe 34 akongera akareba uko umwana ameze uko ibiro byiyongera noneho agatangira no kugutegura kugira ngo uzabyare ubundi ukagaruka ku by'umweru 39 aho muganga areba uko umwana ameze ibiro bimeze bite akareba nimba bise byaratangiye kuza byaba bitaraza akagwa gahunda kugaruka ku by'umweru 41 aho noneho bahita baguha gahunda yo kukongerera imise nimba bitaraza cyangwa se bakaba bakubaga nimba ari byo wahisemo kuko rero ko inshuro umuntu ashobora kwisuzumisha igihe nta kindi kibazo cyajemo ariko hajemo ikindi kibazo izi nshuro zishobora kurenga ko banyuramo ekogarafi inshuro zirenze izo twavuze murakoze rero cyane mwari kumwe na Dr. Gasago Patrick ndakomeza kubakangurira gukomeza gukora subscription kuri YouTube channel yacu bye bye ciao ciao muraho neza none ikaze kuri YouTube channel yacu muri aka kanya tugiye kuganirira hamwe ku ngingo nyine zishobora gufata umugore utwite ashobora kubona wabo